Turongeye turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, aho tubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tumanaginga imitungo yanyu tukabafasha kuyibyaza umusaruro mu byo twita property management. Komeza rero kandi subscribe cyangwa se sabone wowe utarabikora, tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu, tubibutsa kandi ko tububakira amazu meza ajyanye n'igihe kandi mu buryo butabahenda rwose neza cyane mu buryo bw'ubunyamwuga. Nkuko muri kubibona rero turi kubereka kadasitire noneho y'agatangaza. Ni kadasitire y'agatangaza ifite ubusitani bunini, ifite parking nini. Ni kadasitire yubatse mu kibanza kirimo ibibanza bitatu byose, akaba ari kadasitire iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu karere ka Kicukiro ahazwi nka Kabeza. Iyi kadasitire rero ndagira ngo nkubwire yuko iri mu kibanza gifite metero kare 930. Urumva ni ibibanza bitatu byose kabisa. Iyi kadasitire ikaba ifite ibyumba 5 binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshatu enye, hanyuma ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine moderne nziza cyane nini, ikagira office, ikagira amanex menshi kabisa, twakwita y'abakozi, ibikoni byo hanze, amastock, ikagira douche na toilette byo hanze, ikagira ibigega by'amazi, ikagira ubusitani bunini cyane nk'uko muri kubibona ku mashusho cyangwa uko mwagiye mubibona. Urabona na salo yayo ni nini cyane, nta kintu gitoya ifite iyi nzu mu by'ukuri, nuko wenda amashusho aba atabigaragaza neza, ariko wayikunze waza ukayisura. Abantu mukunda kuba ahantu hisanzuye, abantu mukunda ubusitani, mukunda ibiti, mukunda parking nini, mukunda karitsiye nziza, ni inzu iyi rwose nagushimira. Iyi nzu ikaba rwose iri Kabeza muri karitsiye nziza cyane kuri kaburimbo, hanyuma ikaba kandi yubakishije ibikoresho byiza bigezweho, ni ukuvuga nyine bikomeye, amatafari ahiye n'ibindi, amagipsam ahantu hose, irimo amagarde-robe mu byumba byose, chambre principale ifite urwambariro cyangwa se dressing room, vestiaire. Mbese ni inzu utagira ikintu na kimwe ugaya, haba mu bwisanzure, haba mu bunini bwayo, haba mu kubigezweho, ibintu byose ni waneza kabisa. Iyi nzu rero ntabwo ikwiriye kugucika, kubera yuko wa mugani ngo ukena ufite itungo rikakugoboka. Iyi nzu ntikwiriye kugucika rwose, kubera yuko iri gushaka amafaranga makeya ugereranyije n'agaciro kayo nyirizina. Iyi nzu rero ndagira ngo nkwibutse yuko ishaka miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko ziganirwa. Urabona igikoni cyayo ukuntu kingana, irashaka miliyoni 300 ariko ziri negociable. Ni igiciro, wowe ngwino uyisure, uyikunde, uvuga uti ngewe mfite aya ngaya. Ahari wakumva miliyoni 300 ukagira ngo ni amafaranga menshi kuri iyi nzu. Reka nkwibutse yuko iyi nzu iri mu bibanza bitatu. Nkwibutse yuko karitsiye irimo ikibanza cyaho amafaranga make cyane ushobora kukiboneraho ari miliyoni 80, wagize n'amahirwe yo kukibona, kuko ntacyo wapfa kubona. Miliyoni 80, ese niba wayigura miliyoni 80, reba no mu mbavu zayo, reba mu mbavu z'iyi nzu, reba parking ukuntu igaragara, reba jardin. Byonyine iyi jardin ubwayo agaciro ihagaze n'iyi parikingi nako si gatoya. Ni ukuvuga ngo nari nkwibukije yuko ikibanza muri iyi karitsiye make kigura ari miliyoni 80. Miliyoni 80 ni ukuba n'ibibanza bitatu, urasanga ari miliyoni 240. Miliyoni 240. Ese ibi bikorwa birimo, iyi nzu wayubakisha angahe? Iyi nzu, parking, byose clôture ya metero kare 900, urumva amafaranga ihagaze. Ni ukuvuga ngo rwose irahendutse. Ntabwo ibyo bisigaye, n'ibikibanza ubwacyo gihagaze miliyoni hafi 250, ntabwo inzu ubwayo yahagarara miliyoni 50. N'ibikorwa birimo n'amaclôture n'amanex n'ibiki byose ntago zayubaka pe. Iyi nzu irahendutse miliyoni 300, kandi wumve yuko ari igiciro
tuganira. Ni karibu cyane rero, iyi nzu wayikunze cyangwa se ushaka izindi serivisi muri serivisi dutanga, waduhamagara kuri za nimero zacu arizo 0788 48 67 cyangwa se 0781 2 inshuro 3 0123. Si ibyo gusa kuko ushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, TikTok, ya WhatsApp, channel ya WhatsApp, hose ni Nzuri Market, mbega inzu, mbega jardin. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami, tubahaye ikaze. Ciao ciao. Komeza ukande subscribe cyangwa se sabone, ukore kukazogera, ukore share, tujye tubana umunsi